Yes, chiganiro ni BTN morning live ratifande tuna Jonathan na utuwezi kwa inyine. Kawanyi mutumiru kwa uwe mure MTN amaze kugera hanga sisi kaya hangari mazanyi utuna. No, ukunu yambaye na hanu yichai ni MTN. Birasa kabisa. Ewe abiteguwe. Muhikaze kugira ngo tumwakire aze kugira. Nago nakwakira munuguru urimo umugabo. Urimo umwakire. Urugira cyafite uburere kabisa. Reka rero twakira abantu baturutse muri MTN tubabwira ngo igitondo cyiza abantu bari gukoresha telefone zirimo SIM card ya MTN ubwo ngubwo mube hafi aho ngaho. Turakwakiriye mu kiganiro BTN Morning Live. Murakoze cyane kunyakira. Amakuru y'iminsi. Amakuru ni meza. Abakiriya bimeze gute? Abakiriya bimeze neza. Abakiriya bimeze neza muri aka kanya urabizi muri MTN bihora ari bishyashya. Yego. So icyo twaje kubwira abakiriya ni bishyashya kandi byiza twabageneye. Yego. Mwageze hangana kuri BTN. Ndetse ntiyivuze. Ntaraza kwivuga n'ubundi. Heraho. Nta mugore ubaza umugabo ngo ni wivuke. Ubwo abwirwa nyine na nyine mubaze turashakura rero kuzagana n'abandi baturage kuko turi ubuturi live bari mu mahanga bari hehe bari kwisi yose baradukurikiye. Yego. Amazina yawe twande kugira tuze kwanzika ikiganiro tuzi amazina yawe. Yego. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Brain Ntamvutsa. Nubundi nje nturutse muri MTN nkuko mwabivuze. Yego. Ariko by'umwihariko nje nturutse mu ishami rishinzwe ubucuruzi bw'ibigo binini ndetse n'ibiciriritse. Yego. Cyangwa se ibyo twita enterprise business mu rurimi rw'Icyongereza. Hari agaseke rero mwapfundikiriye abakurikiranye BTN TV kugira ngo tuze kugenda tuganira ako gaseke muzanye muvanye muri MTN na kahe mugiye kutuganiriza kuki. Murakoze cyane. Icyo tugiye kuganira kuri uyu munsi ni produit nshya twazanye ku isoko nkuko nababwiye yuko nturutse mu kigo muri department ishinzwe ubucuruzi mu bigo binini n'ibiciriritse n'ubundi yo service n'ibiri kureba cyane aka kanya. Iyo service rero tuyita CUG plus data. CUG plus data ni iki? Ni uburyo abantu bashobora guhamagarana hagati yabo ku buntu mu gihe cy'ukwezi ariko hari amafaranga make runaka bishyuye ku kwezi. Ibyo wenda ndibuze kuza kubijyamo muri detail mu kanya kari buze kuza. Ariko urabona bwa buryo abantu bashobora guhamagarana ku kwezi nk'ikigo runaka gifite abakozi icumi ni urugero nkani watu nkangaha iwanyu muri hari igihe kijya kigera ugasanga wenda amayinite mwahawe mwayamaze mbere y'ukwezi. Noneho ugasanga mugenzi wawe Latif araguhamagaye baramubwiye ngo airtime balance minimum balance please recharge your account. Icyo ngicyo kiba cyakemutse iyo wishyuye amafaranga runaka ku kwezi uba ushobora kumuhamagara ku buntu mu gihe cy'ukwezi kose. Ntabyo kuvuga ngo amayinite yagushiranye ashobora no kuba afiteho data. Not only data na SMS tuba twaziguhaye ku buryo mu gihe wenda ari mu kiganiro adashaka kuvugira kuri telefone ashobora kukwandikira SMS hamwe noneho na internet ku giciro kiri hasi cyane hafi ya ntacyo. Bihora ari bishyashya muri MTN. Bishyashya. Bihora ari bishyashya. Bigomba iki bisabwa iki kugira ngo iyo gahunda tuyikore tuyigemo wenda nka BTN cyangwa n'abandi bantu bandi. Yego. So nta kintu kigoye bisaba. Dufite uburyo bubiri. Hari uburyo twita prepaid cyangwa se postpaid. Yego. Ubwo prepaid mbisobanure mu rurimi rw'Ikinyarwanda ni bwa buryo umuntu yishyura mbere yo kuhabwa service. Hakaba na postpaid kwishyura nyuma noneho wahawe service. Yego. So ubwo buryo bubiri rero butandukanye ni ubuhe? Hari uburyo ushobora gukanda akanyenyeri 843 urwego. Iyo ukanze akanyenyeri 843 urwego tuhita tuguhereza inzira ugomba kunyuramo ugahitamo CUG plus data. Ugashyiramo tini namba ya kampani yawe. Noneho nyuma yaho ugakurikiza amabwiriza ugashyiramo amanimero y'abastaff bawe. Hanyuma ugahitamo na package. Hanyuma ku bya postpaid rero bigenda bite? Bya postpaid ho dusinya contract kuko bari bwishyure inyuma. Prepaid iri safe kuko yishyuye mbere. Prepaid yo ni safe kandi ya code nababwiye. Ariko postpaid kumenya ko tuzizera ko umuntu azatwishyura nyuma y'ukwezi tugomba kujyana amasezerano just in case. Not only rero amasezerano buriya kugira ngo tukorane nawe no kuba wemewe no gukorera mu gihugu cy'u Rwanda ubwo icyo gihe hatazamo iki RDB certificate. Wow. No kuvuga RDB buri kigo cyose cyanditse mu Rwanda cyemerewe gukorera mu Rwanda kirayifite. So no kuvuga rero icyo ngicyo cyo ni ikintu cyoroshye ubugifite RDB certificate ugasinya contract yawe noneho ukanishyura ukwezi kwa mbere. Urabanza kwavanamo yego ukwezi kwa mbere niko konyine wishyura noneho ukwezi kwa kabiri tukakohereza invoice. Yego. Hanyuma rero ibyo bigo turimo turavuga nibyo twifuza yuko bitugana.
dufite rero ama package agiye atandukanye niyo nifuzaga kuvugaho kugira ngo wumve yuko bya biciro twabivugiye ari hafi ya ntabyo dufite packages zigera nko muri 5 hari package y'ibihumbi 3 ibihumbi 4 ibihumbi 5 ibihumbi 7500 n'ibihumbi 10 ubwo rero ayo ni amafaranga wishyura ku kwezi ngiye kubabwira noneho nicyo ubona muri zo package kugira ngo wumve uburyo iyi service ari nziza nkuko nabisobanuye tugitangira package ya mbere y'ibihumbi 3 tubereza CUG abakozi bagamagana na kubuntu tukaguhereza megabyte 500 tugwireza megabyte 500 buri munsi ku munsi ku munsi ariko ukoresha wenyine izo megabyte uko ushobora kuzikoresha wenyine cyangwa se muri bwa buryo bugezweho bwa tethering ushobora kuzisangiza n'abandi yego hanyuma si ibyo gusa tugwireza na SMS muri ibyo bihumbi 3 twarangiza tukaguha n'iminota 10 yo guhamagara indi mirongo yose yaba mu bantu bari kuri CUG y'ikigo ndetse nabandi bari hanze so ayo ngayo urumva ko tuba tuguciye ibihumbi 3 hanyuma ku bihumbi 4 ho ikiyongeraho ni megabytes tuguha aho kugira ngo zibe 500 ziba 800 noneho 800 n'iminota yo guhamagara indi mirongo tukayongera ni iminota 20 urumva ko twayikubye yari 10 noneho bibaye 20 ku bihumbi 4 noneho ku bihumbi 5 naho ikiyongera ni za data hamwe n'iminota kuko ubwo ngubwo noneho ku bihumbi 5 tuguhereza gigabyte yose gigabyte ku munsi kandi iyo gigabyte iyi updatinga ryari iyi updatinga saa sita z'ijoro niyo ku muntu umwe cyangwa ni ya package yose ba bantu buri muntu aba yemerewe byiza cyane ku bihumbi 5 ubwo noneho ikindi tugahita tuguhereza iminota 30 yo guhamagara yindi mirongo abari muri ya si yabari muri CUG n'abatarimo yo n'abatarimo yego hanyuma kuri 7500 cyo twongera n'ubundi ni za data no guhamagara indi mirongo tuhita tuguhereza gigabyte imwe n'igice hanyuma tukaguhereza iminota 45 yo guhamagara indi mirongo aho ni kuri 7500 ku bihumbi 10 rero ari nayo pake ya nyuma tuguhereza gigabyte ebyiri hanyuma twarangiza tukaguhereza n'isaha noneho yo guhamagara indi mirongo ahamagara amatwagaye ubu se koko hari icyo tutakoreye abakiriya bacu ntacyo mutakoreye abakiriya ariko hano hari umuntu uri kubaza ngo ese abashuti ku bwabo umushuti b'abasheri bashobora kubikoresha bikemera niko ari kubaza hanga ni ukuvuga iki ukuntu bigenda hariho ukanza akanyenyeri 8 4 3 urwego yese hari aho tugusaba gushyira tini namba ubwo rero ni ikigo yego ari niyo mpamvu haza nimero zirenze 2 cyangwa 5 cyangwa 10 yego kuvuga ngo ntabwo ari iy'abantu barenda individuelle yego ahubwo ni iy'ikigo hano muri BTN twayikoresha cyane rwose ni ukuvuga umubare w'abantu uri unlimited de facto hajemo tini namba niyo baba ari 3 turatangira tuzamuka cyane rwose cyane rwose kandi umubare ntago tuburimita umubare w'abakozi banyu mwese icyo mushaka ni company yego ni ukuvuga ngo abacuruzi hano mu mujyi wenda afite abakozi 3 afite tini namba yego afite na mugenzi we uri Kimironko hari afite tini namba afite branch afite branch nka Raguruwari bafite branch hano wenda ni Remera bafite n'indi iri Remera abo bantu bakenera kuvugana umunsi ku wundi kuko bakira n'abakiriya cyane ashobora gushyiramo kuko tini namba ni imwe yego ashobora gushyiramo abakozi ba hano n'abahari ku Gisozi agashyiramo n'abahari kugira ngo communication yorohe nibyo rwose okay aza kubwira Raguruwari hanyuma kubwira bose ngewe urasimbuka na bose Raguruwari bose wanjye yego amafaranga yagendaga ari menshi ubu ndabwira bose kuko urumva dufite BTN tukajya na B+ na B+ yego kuva umubare utari batari burimite simba ashyiremo tini namba ebyiri ashyiremo imwe ya BTN ashyiremo n'abakozi bose bagenda na B+ tugashyira igorora cyane rwose cyabo nabo mu ntara guhamagara ba Ernest guhamagara ba Gaston Irembere guhamagara ubwo iyo telefone yacu bari tuza gukoresha aho ngaho nibyo tuza gukoresha bya bindi byo guhamagara n'ufite ubwoba ngo amayinite agiye gushira guhamagara nta mayinite umuntu w'umugabo avuga ngo guhamagara nta mayinite icyo cyakemutse simukadi yawe ya kabiri nta mayinite agiye urashaka kunsebya nyine se ngo simukadi ebyiri ahubwo urakareka nkubwire twe dufite abanyamakuru mu ntara yego dufite abanyamakuru bakorera mu ntara zitandukanye aho ngaho hari ngiye tukakoresha gi telefone tukavuga ngo reka tubahamagare tukagura mayinite y'ibihumbi 3 yego ubu ngubwo noneho ni ukuvuga ngo turi muri
muri system yongiye mwazanyeho ngaho numva kwirwa tugura aya minite bitari ngombwa no kuvuga amayinite yo bishobora kuba ari ngombwa mu buhe buryo ntabwo tuje kukubwira ngo ntugura amayinite amayinite urayagura gukura kenera no guhamagara abandi bantu batari muri CUG ahubwo cyo CUG iri bugufashe ni ya communication hagati yanyu y'abakozi turi kuvuga mu bakozi bacu batwamagaraga mu ntara kwabwa ati muyange aho bimeze gute burasirazuba abo ngabo nibo bireba rwose ni mwebwe bireba kuko uzajya ubahamagara ntangingi mira cyafutubwo nkashyiramo za nimero zabo mbakenera umunsi ku wundi ya minota kugenda izamuka kuko twahamagara mu kiganiro 15 kamuhamagara 15 birashoboka ko wa muntu bavuga ati bari abantu ubwo nibo bari kurusha ubwo nibo bakenewe cyane tujya no mu correspondant wacu uri muri Congo uri muri Rwanda ubwo nawe tukamushyiraho abo ngabo baba bari muri CUG n'ubuntu ya minota nababwiye niyo abo nibo dukeneye n'ubundi kuko nabikigo n'ubundi cyacu n'ubundi kugira ngo tubaze muyange tubaze Gaston Irembere tubaze Ernest tubaze Rudasumbwiye muri Zagire bimeze gute muri Zagire mubahamagara muganire uko mubyifuza hehe no kuvuga ngo mfite ngo iminota mikeya uvuge vuba vuba kandi bigatuma abantu batumva ari na message ya gura mfite message byinshi nk'ijana akavuga ati tugiye kuri chat ya message na MTN iki gitekerezo mwakigize gute simpamya ko ari ubwa mbere mu ibi bintu bibaye nk'uko nko muri 2013-2014 isiteme igeze kubaho mu bigo bimwe na bimwe corporate companies ibigo bigiye bikomeye ndabyuka nka za NMG ako kuri ubu ngubu iyi sisteme yagarutse kubera urakoze cyane ni ikibazo cyiza ubundi service nk'uko bivuze twari dusanzwe tuyifite ariko none yitwaga CUG gusa CUG none ho ubu ngubu icyo twakoze CUG plus data nk'uko mubibona turi mu isi iri digital ubundi kwari guhamagarana gusa ariko nk'uko turi kugenda ibintu biba digital cyane cyane rwose na internet urumva ntago uvuga ngo internet wisite nuko igihugu nabonye nasize gakoresha social media cyane n'abasenateri yababwiraga ati mujye muri imbuga nkoranyambaga so ni ukuvuga rero icyo twongeyeho ni data kuko twabonye yuko isi turi kujyamo iri digital kandi abakiriya bacu bifuza no kuba bafite internet icyo twakoze rero twongeyeho internet kugira ngo twongerere value ya produit twari twarashyize ku isoko tuyi revampinge cyangwa se tuyihindure bitewe n'uburyo turi kubona abakiriya bacu bafite ibyifuzo bigiye bitandukanye kandi icyo navuga ibi byose tuba twarabikuye ni gusura abakiriya bacu kumva ibitekerezo nk'uko bizi ko MTN ni tubireha abakiriya bacu tubatega amatwi ibyo bifuza n'ibyo tubakorera so ubwo rero ibyo byifuzo byatugezeho natwe turabyumva niyo mpamvu twabishyize ku isoko urumva abacuruzi bashizwe igorora kuko niba ufite kampani yawe y'ubucuruzi shyiramo abantu bawe bababwira ati mujye muvuga nimba bose ari hakurya aho ngaho i Burayi ukabahamagara akavuga ati ariko biti aba ari gana atiriwe ajya kwirirwa ati igihe kindi ubwo rero ni ukuvuga ngo MTN buri gihe uyu aravuze ati yongere adusubiriremo ibyiciro ndetse n'uburyo kwishyura mbere no kwishyura nyuma bikorwa urumva yanyuzwe ashaka kujya mu yanyuzwe rwose ndabisubiramo reka ntangirire ku cyiciro cyo kwishyura mbere harimo dufite paki zigera kuri enye eshanu murambabarira so iya mbere ni amafaranga 3,000 ibihumbi bitatu ikiguha ni iki abakozi bawe bari muri CUG bose ubashiramo bagahamagarana ku buntu tukaguhereza megabyte 500 tukaguhereza SMS ziri unlimited abantu bashobora kukuherezanya hanyuma twarangiza tukaguhereza iminota 10 yo guhamagara iyindi mirongo cyangwa se abantu batari no muri CUG aho ni 3,000 ku 4,000 icyo twita duhinduraho twongera megabyte twaguhaye zikava kuri 500 zikajya kuri 800 none twongera na ya minota tukayikuba kabiri kava ku minota 10 kaba minota 20 aho ni ku 4,000 ku 5,000 nayo icyo dukora twongera resources tukava kuri 800 tukajya kuri gigabyte imwe hanyuma tukajya no ku minota 30 yo guhamagara ku yindi mirongo aho ni ku 5,000 ku 2,500 rero duhereza gigabyte imwe n'igice twarangiza tukaguhereza iminota 45 yo guhamagara ku yindi mirongo no guhamagara abandi bantu batari muri CUG hanyuma ku 10,000 noneho tuguhereza gigabyte 2 za internet noneho tukaguhereza noneho n'isaha
yo guhamagara ku yindi mirongo itari muri CUG. Aho ngaho rero kugira ngo ibingi bibigereho ni kwa kundi nababwiye ukanda kanyenyeri 8 4 3 urwego hanyuma ugakurikiza amabwiriza. Kanyenyeri 8 4 3 urwego. Ukahita ujya kuri kabiri ahanditse CUG plus data. Wahabonye kabisa. Iyo umaze kujyaho bahita bagusaba gushyiramo noneho TIN number. CUG plus data. Entire company TIN number. TIN number. None iyo ushyizemo company TIN number nibwo bahita bakubwira gukurikiza amabwiriza ugashyiramo yama nimero ya telefone ukanahitamo na package. Okay. Aho ngaho ni kuri bwa buryo mwarimu umbwiye bwo kwishyura mbere. Hanyuma rero ku buryo bwo kwishyura nyuma. Tuguhere aba hari contrat dufite dusinyana nawe nk'ikigo. Ni contrat usabwa ukayisinya ugasabwa kuba wadereza RDB certificate yawe. Hanyuma ukanakora payment ya mbere tuvuge niba wahisemo package ibihumbi 5 n'urugero. Yego. Ukaba ufite abakozi 10. Urumva urishyura ibihumbi 50. Ariko noneho kwezi kuzakurikiraho tuzajya tukohereza invoice nyuma. Yego. Tukohereza invoice wishyure service uyibone. Invoice wishyure. Hanyuma rero kugira ngo ibyo ngibyo bigereho ushobora gusura icyicaro cyacu cya MTN kikwegereye aho uri hose. Urabizwa MTN iri mu Rwanda hose. Gose. Aho uri hose si ngombwa kuza ku cyicaro cyicaro gikuru Nyarutarama hoya. Aho uri hose kuri service center dufite mu hano Kigali no mu ntara. Mu ntara. Ukagenda ugasinya contract cyangwa se ukaba wahamagara kuri 3111 tukagufasha. Ubwo ni 3 1 3. Ni umurongo utishyurwa. Uraduhamagara tukagufasha tukaguha ibisabwa byose. Urumva ko MTN burya n'ubuzima. Yego. Kari ubuzima. Nta kibazo ngize nyina na MTN. Kuko umuntu anyereza amafaranga ari muri Canada sasa iva akabangezeho biturutse kuri MTN. Urumva amafaranga nayo yasengesha usaya rya wose isi yabaye umudugudu. Isi yabaye umudugudu kabisa. Urumva ko uyu musore azi kubisobanura neza nubwo nabonye yambaye impeta y'abapapa ariko ndamuruta aracyari umusore. Kari ngo kubisobanura neza cyane kuko hano dukurikije utubwira ati rwose arasobanutse azi kubisobanura neza cyane. Ubaza ko emutendere umuntu wese ataze gusobanura. Ubundi abantu nyine bavuga ati reka duhitemo umuntu akaba azi kuvuga ariko abakobwa bajyaga baza nabo babiri b'abakobwa. Muri ruza ya biva mu mutima. Muri department aba ari inyoza. Ariko umuntu w'inyoza w'umushapu kabisa. Ubwo rero MTN bifite abana bakiri batoya bagifite ibitekerezo bizima kugira ngo baze basobanure abanyarwanda ibigezweho. Hari icyo ushaka kumubaza kindi kugira ngo. Bon, ngenda nyuzwe ubwo gahunda isiga no gukomvisinga bose. Abaturage se ntabwo bari guhamagara aho ngaho kugira ngo. Baracyari mu kibazo cyacu twahereyeho cy'imirire mibi kandi se nshaka ko bivanga. Ntabwo babivanga no kuvanga amatana n'amaganga kandi ntabwo bisomezwa. Yes, mbere yuko wenda ushimira kugira ngo nawe atangire weekend ye neza, ubundi butumwa MTN yaba yagutumye ngo uduhe n'ubuhe. Ubutumwa n'ubundi ni bwa bundi no gukomeza dushimira abakiriya bacu kuko n'ubundi nibo tubereyeho kandi rwose icyo twababwira turabakunda kandi twumva ibitekerezo batugezaho. Turahari kubera bo igitekerezo icyo ari cyo cyose bifuza kuri serivisi runaka iyo ari yo yose turahari. N'iyidahari aka kanya kubera agaciro tuba iyo bayitubwiye turayikora. Yes. Abaturage kusonga mwebwe ubwo mwagumije. Namwe mbafitiye ubutumwa. Yego. Niturangiza iki kiganiro ndava hano ntwaye contrat ya CUG plus data yanjye. Wow, ndumva se. Thank you so much. Kugira ngo muzajye muhamagarana ku buntu. Ehe. Ni mwebwe ba mbere rwose ngiye kuhita ncuruzaho iyi serivisi. Kabisa. Urakoze cyane kabisa. Turagushimiye cyane rero. Turabashimiye BTN. Turabashimiye rwose murabafatanyabikorwa beza bacu. Murakoze cyane. MTN rero buratwebwe tutayifite ntago tubasha kubaho. Ni ubuzima. Urabona ko no muri studio yacu twagizemo MTN. Barabiteguye just in case ubone. Turabategurira. Nagize ngo mwabikoreye uyu munsi ariko ndabona. Nubwo ubuzima tubaye. Amarangi ari mashyashya. Urabona ko amarangi ari aho ngaho nibyo wambaye bijyana. Birajyanye. Ibi nibyo biri aho ngaho bihariye. Urumva rero MTN n'ubuzima kuri BTN. Yes, turabashimiye cyane ubutumwa mwatuzaniye bw'abanyarwanda muri rusange ubwa BTN. MTN na bafatanye kuga bacu. Yego. Igiye kirekire cyane. Turabana umunsi kuwundi. Ubwo natwe babwire ko tubashimira kandi tunezezwa no guhora nubundi dukorana namwe. Abaturage baradutuma tukabatumikira namwe mukadutuma tukabwira abaturage reka tubashimire cyane. Murakoze cyane. Wakoze kwitabira hanyuma ugirira weekend nziza. Namwe mbifurije weekend nziza. Jonathan. Kaduherekeze umushyitsi tugaruke mu kanya muri yegereye gereza ni kwa gatatu. Tugaruke muri yegereye ngube kuri BTN TV kuko n'ubundi
turacyari kumwe n'abaturage no gushima ndetse no kugenza gute no kunenga ariko dushima MTN kuko biva mu mutima muduha serivisi nziza biva mu mutima nyine. Yes, deka dutumikire abadutumye mu kanya turakomeza ikiganiro BTN Morning Live Latifa ndetse na Jonathan wowe ntuje kure.